ngiye kubabwira uburyo bw'ukuntu naswewe ubwa mbere. Njye niga ku kigo cy'ababikira ndi umunyeshuri, twabaga tuvuye muri vakase, abandi bana bakaza bakatubwira ati abatipe abapape baradusweye, ariko tukibaza ukuntu babaswera bikanyobera. Njye narigera mbikora. Noneho ubwo nanjye hashize igihe ndavuga ati ariko nanjye reka nzagira amatsiko ko nanjye mfite umupampe nzabikore numva ukuntu bimeze. Ariko ngatinya uwo mupape yajya kubimbaza, ngatinya nkavuga ati se ubwo yantera inda cyangwa akantera sida. Numvaga yuko iyo umuntu aswewe aribwo ahita yandura sida bakanamutera n'inda, kandi njyewe nabaga mu rugo rw'ababyeyi bihaye Imana batabasha kuvuga ngo umwana wabo atwara ikinyendaro cyangwa yandure ubwandu bwa sida. Numva yuko uko umuntu aswewe ahita ahakura inda, icyo bita ikinyendaro, cyangwa akahakura kwandura ubwandu bwa sida. Uko niko nari ntuye nzi. Ibyo bitaga agakingirizo ntabwo nabihaga agaciro cy'uko umuntu ashobora guswerwa ubwa mbere cyangwa agaswerwa indi minsi ariko yambaye agakingirizo. Numvaga ko n'ubundi iyo yanda uri buyisame, nkumva ko n'ubundi na yasida uri bugire ute uri buyandure kubera ko urabuswewe ubwa mbere. Nagize amatsiko cyane, naje kugira umushuti dukundana igihe kinini cyane, turakundana, nava ku ishuri tugahura muri vakase akabinsaba, nkange ngatinya utanyanduza sida cyangwa utantera inda y'ikinyendaro nkabura aho nzayerekeza, ngatinya cyane. Ibihe birashira, ngera mu wa 4 segonderi, ngera mu wa 5 segonderi. Ngeze mu wa 5 segonderi, kubera ko nigaga mu babikira, bari abantu badukanira cyane, baduha n'uburere bwiza cyane. Ariko kubera ko nabaga ngeze muri vakase kandi nanjye nari mfite umushuti, mfite umupampe, nkavuga ati wa mupampe nanjye nzamubwira agira ate answere nanjye numva ukuntu bimera. None iyo twaga turi kuganira n'abandi bana turi muri dorotwari, baravugaga ngo iyo bagusweye ngo ubwa mbere ngo uva amaraso, ukumva ngo ni ibintu, ngo ukumva ngo ikintu gishyushye ngo bakikumenyemo, ngo bakumenyemo ibintu bishyushye. Ariko ngangira amatsiko yo kuvuga ati ese ibintu bishyushye bamena mu muntu ni ibi? None bakagira bakavuga ngo bya bintu ngo bishyushye ngo nibyo ngo bita ngo amasohoro. Aya masohoro rero ngo iyo bakumenyeho ngo utware indango cyangwa ya masohoro ngo ukagira ute ngo ukayanduriramo ubwandu bwa sida. Ruba ngo nabayeho muri icyo gihe ntinya cyane. None ikintu cyaje kuninyura, uwo mutipe, uwo mupampe yaje kuninyura, aranyegera arambwira ati ndashaka kuzama ku gituba. Ndavuga ati igituba numva ari ibintu by'urukozasoni, numva ari ibishego. Ariko igihe cyagezeho ndabaga se igituba ari gusaba ni iki? Nuko birancanga cyane. Ndavuga ati se igituba uri kunsaba ni iki ko ntazi igituba uri kunsaba? Mwene ngo ndagira ngo tuzahuze ngo imboro yanjye ngo ije mu gituba cyawe. Numva afite amatsiko cyane. Akimara noneho kubivuga bitewe n'ukuntu namwiyumvagamo n'ukuntu namukundaga, ndavuga ati se ashaka ko imboro ye izajya mu gituba cyanjye. Numva ari ibintu byiza cyane. Ndavuga ati reka nzarebe ukuntu bimeze. Ariko ngatinya kubona umuntu rw'uruboro cyane. Nabona n'umuntu ari kunyara, bati dore uruboro we, umuntu ari no kunyara n'ahantu runaka. Nkakomera cyane nkavuga ati uzi ko mbashije kubona uruboro, kubera ko ntari nigeze mbona uko imboro impera. Ariko nkaba nabona nk'umusinzi anyara ku nzira, nkavuga ati reba uriya muntu uruboro afite ukuntu rungana. No nkabaza abandi bana tese uriya runtu buriya rwakwinjiramo neza ukumva ko ari ibintu byiza. Bakambwira ati wapi, iyo ugiswerwa ubwa mbere uba wumva ari ibintu bibabaza cyane, ukuntu turababara, ukarira, ukababara ndetse hakageraho hakava amaraso. Ndabatese noneho ko aba hava amaraso, ubwo icyiza cyaba kirimo ni iki? Ubwo se inyungu yaba irimo ni iyihe niba umuntu abasha kuva amaraso? Mwire ngo biryoha ngo biryana. None nyine nkibaza ku ijambo bambwiye ngo biryoha biryana, nkaritekerezaho cyane ngo hase kuki bavuze ngo biryoha biryana, ngo biryoha biryana. Nkumva mbitekerejeho cyane, nkabitekerezaho nka kabiri, nkafata biryoha biryana se gute? Ibintu biraryoshye birongeye biranakuriye. None uwo mupampe twaragendanaga, ariko nkumva mbese akankarisa, akansoma, akantetesha, buri kamwe kose numva nyene nk'umunyeshuri ku ishuri, akamfata neza mu buryo bwose bushoboka. Nanjye nkavuga ati nanjye nzamuha numva ukuntu bimera. One day rero umunsi umwe byaje kubaho,
byaje kubaho nawe turahura muri karitsiye twari duturanye. Ubwo nari naravuye ku ishuri kubera ko nigaga mu babikira, nawe wari kubonerana umupape cyangwa ngo ubonere inshuti kuko byari bigoye cyane. Tuza guhurira ahantu nko muri karitsiye nyine duturanye, duhurira mbese ahantu hari urutoki hari insina ukuntu. Arambwira ati nanjye ati ndakwifuje. Ese unyifuje gute? Numva ni ibintu bigoye, numva ni ibintu bikaze. Nawe ati waba unyifuje mu buhe buryo? Unyifuje nkande? Ati se ni iki wifuje? Nyine ngo ndumva ngo ushaka ngo narangabati ese iyo uvuga ni ati vuga neza. Ati inyuguti uko zikurikirana iyibanza ni iyihe, iheruka ni iyihe? Noneho namishurire neza ngo yewe ndumva ngo ushaka ngo ariko ngo ndagukunda nyine ngo nawe ngo mbwira ngo ndumva ngo ushaka use ni iyi ngo ndumva nyine ngo shaka ngo cya kintu ngo gitangirwa ngo n'inyuguti ariko wagatinya kukivuga mu izina. Noneho bigeraho tugumanya umwana munini cyane, turakomeza turagumana ahangaho birinda niyo busa hagera nko mu masaa 12 biba mu kabwibwi. Arambwira ati rwose ndapfuye. Aturapfuye ati tega nyine ngo wambe. Ubwo nyine numvaga ko gupfa kwiwe ari ukumuhamba. Rero tipe we kuvuga ngo arapfuye aranyegera ngiye kubona umuntu nkubisa kabiza, amaze kunkubita kabiza numva ntagira ibintu bishyushye biraje, numva mbese sinzi ukuntu mbaye mu mubiri ukuntu, numva ntaye ubwenge ukuntu. Arankubita kabiza neza, aransoma neza, aransoma arankora ku mabere, arangije numva yankoze ku gituba. None amaze kunkora ku gituba numva ari kugikoraho neza, numva ari kunkabaka ahantu kuri rugongo, numva ari kunkabaka ku mishiro, numva ari kunkabaka ahantu hose, mbese noneho numva ndaninyariye neza. Noneho arangije arambwira ati ngaho numase. Ndabwira ati ngaho akira. Nubwo nanjye nateze aho hantu twari mu rutoki, shine turi mu rutoki, mbese ntabwo ngo wenda ngo turajya ngo muri lodge ngo cyangwa turajya ahantu cyangwa kuko nawe yarafite yabaga iwabo nanjye mbi iwacu. Urumva byari bigoye kuvuga ngo turajya ahantu runaka, mbese twabirangirije muri ubwo. Ariko agikoza amashikoze nahise siwe bati numva ni ibintu bibabaza ukuntu akikozamo, numva ndababaye ukuntu. Hano ndavati soko ndi kubabara ngo ihangane ngo nanjye ngo ntabwo nagenda kumeze gutya ngo mbabarira. Aragerageza arasunika biranga, bigeraho n'ukuri pe ndataka. Arambwira ati ihangane ati niko bimera iyo umuntu abikoze ubwa mbere, niko bimera umuntu arababara. Ati ihangane. Ariko we ntiyanyumvisha yuko hari n'amaraso yavuye ukuntu, arabinyangisha nyine. Arakomeza arambwira ati nihangane, arakomeza aranyihanganisha ngo nihangane ngo akore ngo arangize. Sinzi ibyo kurangiza ari ibiki, numvaga ari imvugo yindi iri kure cyane. Arambwira ati hangane ndi burangize, nindangiza nawe uraburuhutse. Ati nta kibazo uri bugira, ati nawe uri burangize. Arakomeza arasunika, uko asunika niko naka, uko asunika niko mbabara, uko asunika niko ndira. Byaje kurangira mvuye amaraso. Ubwo kukurangiza kwiwe ntako nigeze menya pe, sinamenye ngo yarangije, sinamenye nanjye ngo narangije, sinigeze mbisobanukirwa n'umunsi wa rimwe. Mu kuvuga ngo icyo numvishe ni ububabare, habayeho kuva amaraso, habayeho kubabara, habayeho no kuvuga ibyari ibyishimo kuri njyewe byahise bihinduka amarira. Sinigeze nishima, sinigeze menya ngo imbori iryoha gutya, ushiye ko nabonaga umuntu ari kunyara cyangwa wenda nuko nari nimubonye nkayibona. Ariko kuko nari ifite amatsiko yo kuvuga ngo iyo umuntu abikoze bigenda gute, ariko nta kintu nigeze numva na kimwe numve ngo biraryoshye, ngo numve ngo ni ibintu byiza, numve ngo umuntu yaryohewe, numve ngo imboro ngo yinjiye mu gitubite. Reka da, ntabyo nigeze menya kuko numvisha yinjizamo nkumva ndimo ndababara ukuntu. Ubwo ndababara ndatakamba. Arangije we sinamenye ngo yarangije, ahubwo nagiye kubona mbona arimo aramanagura, arimo arampoza, aramanagura cyane, arampoza. Arangije aramporeza, nanjye ndaceceka ndavuga ati basi nyine byarangiye. Ubu ngubu ninda nayisamye na za sida bavuga nazisamye. Naje kugenda, naje kuhashiza iminsi. Ubwo ndavuga ati warampemukiye, twaje kurangiza twanganye kubera ko yari yankoreye ibintu bibi. Numvaga ari ibintu bibi yankoreye cyane, numva ndamwanze cyane. Sinigeze nanamukunda, sinigeze nanamukumbura kuko nari numva ko ikintu yankoreye kigeze ari ikintu kigira ute, ari ikintu kiryoha. Numvaga
ari ikintu kibabaje, kuvuga ati ndimo ndababara, ndimo ndagusaba imbabazi ko ndi kubabara ntubyumve, nkakubwira ati wishyiramo ndi kubabara wowe ntubyumve, nkakubwira ati ndimo ndaribwa urimo urambabaza ariko we ntabyumve. Mbona yuko ari umuntu w'umugome, mbona yuko ari umuntu utamfitiye impuhwe, naje kubabara cyane bikurizamo no kumwanga. Naje kumwanga, ndamwanga cyane, kubabara cyane bikurizamo no kumwanga. Naje kumwanga, ndamwanga cyane, ubwo naratashye mbabaye, mfite n'agahinda kenshi. Iby'ababyeyi nimubimbaze, niba barabimenye batarimenye ntabwo mbizi, ariko nahise ndyama ariko mfite umubabaro. Ndavuga ati ese burya bya bintu uko babivugaga, bakavuga ngo papa barabakorera ngo bakumva ngo ni ibintu byiza ngo bikaryoha biryana, kuki nta n'uburyohe nigeze numva. Ni ukuvuga ngo babinkorera ubwa mbere, njyewe sinigeze numva uburyohe n'umunsi wa rimwe. Narababaye, narababajwe, amaraso arava. Ndavuga ati se ibintu nk'ibi ngibi kugira ngo amaraso ave nta buryohe bubamo. Ni ukuvuga ngo nta cyiza nigeze numvamo, nta buryohe mba nigeze numva, ahubwo numvaga ndimo mbabara. Ndababara cyane ariko naje kwihangana birarangira, umuntu turangizanyiza neza, byarangiye mwanze nawe birangira tutongeye kuvugana, ariko yarabishakaga njye nkabyanga. Nuko naje kuzinukwa kuko nasanze ko kuswerwa ubwa mbere nta kintu na kimwe ushobora kumva cyiza ko kiryoha mu gihe uri isugi, mu gihe utarigera ubonana n'umugabo n'umunsi wa rimwe, mu gihe utarigera hari umusore n'umwe waba waragukinishije ngo agerageze gushyiramo igitsina cyawe, ntabwo ushobora kumva uburyohe. Wumva wowe ari ibintu bibabaza, wumva ari ibintu biryana, wumva ari ibintu mbese ari ububabare nko kugutera icyuma. Ni ukuvuga ngo nta buryohe n'umwe nigeze numva. Wenda si uburyohe bwaba bwarabonetse nuko yagiye kubikora, wenda hari numva nanjye nabishatse, ariko akimara kuyishyiramo narababaye. Ubwo wenda bwaba ari bwo buryohe baba bavuga ngo biryoha biryana. Nuko twasubiye ku ishuri, tugezeyo kwa kundi abana tuvuye muri vacances tuganira, noneho baratangira barabivuga ati twawe n'abapape, noneho ati shati njyewe umupape yaransohokanye yanjyanye ahantu runaka, yantwara mu modoka, arangije ati ngibi byo yampaye, akerekana amavuta, akerekana amasabune, akanyereka mbese imyenda myiza yamuguriye y'amasitiri. Noneho njyewe kubera ko nari nzi ko nabikoze, nkumva afite isoni n'ibimwaro, nkumva mbese nkafata kuko uko bajyaga babivuga, ngo ni ibiki muri kuvuga ko nabizi. Noneho ndavuga ati se ubu noneho ko nabikoze ndavuga iki? Nkumva mfite ikimwaro n'isoni, noneho byakubitaniraho n'ukuntu byambabaje. nta n'ikintu na kimwe nigeze numva, nkumva ndababaye, noneho nkumva afite isoni, nkumva noneho sishatse no kumva ibya bagenzi banjye bari kuvuga, nkavuga ati se kuko ndabigenza ne ndaceceka, ngira isoni n'ibimwaro. Bigeraho umwe aransanga, twari inshuti cyane, arambaza atari ariko ko noneho nta morale ufite. Yavuga ati njyewe nakuru kuvuga ko nta morale mfite, ariko navuye muri vacances narakoze imirimo myinshi, ati n'ubu ndi kumva rwose pe naruhuka, ati nta kibazo. Ariko nicyo kibazo cyari cyabineye, nkumva ukuntu ndi bubivuge, kubera ko bo barabivugaga, nkumva afite amatsiko yo kuzakora icyo kintu, ariko ngikoze numva nta mumaro wacyo, numva sinigeze numva ubwo buryohe, numva wenda n'imibabaro nahuye nabyo byarambabaje, numva birambabaje. Noneho n'uwo twari twabikoranye nta nicyo yari yigeze amamvuge ngo nanezerewe, yampaye iki, ngiye ku ishuri amaye iki, yamaye Richard Poshi, cyangwa se yamaye amavuta yo kwisiga, cyangwa ngo yamaye ayo masabune yo gukaraba. Ahubwo we byarangiye igihe yari kubima, njye mba namwivumbuyeho, ntiyagira ikintu na kimwe ama n'ibyo amaye ndabyanga. Navuga ati guma n'ibyawe simbishaka, dore uneye sida, dore uneye inda, ibintu byinshi. Ubwo nageze ku ishuri ndi mu bibazo by'uko wenda ashobora kuba naranasamye, ashobora kuba wenda n'iyo sida yarayinyanduje, mbese ubwo nari mfite isoni n'ibimwaro, sinigeze nezerwa n'umunsi wa rimwe. Narababaye ku buryo bwose bushoboka, ku buryo nanicujije ati iki kintu nagikoreraga iki? Ese ko numva abantu bavuga ngo habamo umunezero, kuki njye nawo nigeze ngira? Numva abandi bana bo bandusha ubwenge, nkumva babacarutsi, umva bari kuvuga ati twebwe turamenyeranye, twebwe tujyana n'aha akadusohokana, tukarya ifi, tukarya inkoko, tukanywa icyo dushaka, mbese tukishimana, tukajya kuri beach. Ariko njyewe nkumva ari ibintu biri kure cyane. None ubwo navuga ati none ngatekereza ati singiye ko none ari mu rutoki, ndavuga ngo nanjye ngo nagiye kuri beach, none nkumva afite isoni n'ikimwaba, ati ahubwo abandi bana nibo bazi ubwenge. Ndavuga ati ahari njye shobora kuba narabikora
narabikoranye ubuswa. Ndatekereza ntishobora kuba narabikoranye rwose ubuswa, ati hari no kubabara, tubanze atari ko bigenda wenda batababara, ati nuko wenda njye ntari mbizi, wenda nkaba narabikoranye ubuswa, abandi bana bo babikorana ubwenge. Ndicara ndibaza cyane, mbese ku ishuri mbafa nk'umuntu ufite isoni n'ikimwaro mu bandi bana twiganaga no mu bandi bana bari inshuti zanjye tugendana, ngira isoni n'ikimwaro ku bw'icyo kintu nabashije gukora. Byarangoye cyane, byaranambabaje cyane, kubera ko ntabashije kwihangana mu bandi, kubera ko iteka ryose nabonaga umuntu avuga, nkavuga ati buriya bisomyemo ko nabikoze, nkavuga ati se ko bajya bavuga ngo hari igihe ngo umuntu arongora ntabwo akagenda ngo amatako ayengamye ngo cyangwa ngo amabune yiteye hejuru, buriya wasanga atari byo bari kuvuga. Ati se buriya ntabwo ari byo bavuga. Nyine nkumva afite isoni n'ikimwaro, nkavuga ati wenda nibabona ngenda ukuntu baravuga ati wowe warasambanye abagabo baraguhengetse ubutako, ibintu byinshi ngatekereza ibintu byinshi. Niyo mpamvu nigeze nisanga mu bandi bana meze neza. Ni ukuvuga ngo nahuko nabaye mu mubabaro, nabaye mu gahinda, nicuza n'ikintu cyatumye nkora icyo kintu, ndakicuza cyane. Ndavuga ati ahari kwiga kwanjye kwaba guhagaze, ariko siko byaje kugenda. Naje kwiga ndarangiza, naje no gukomeza n'amashuri ndangiza na kaminuza, ariko icyo kintu ni ukuvuga ngo nagikora mu buzima cyarambabaje cyane, kugeza na n'uyu munsi uwo muntu ntiyanamamagara ngo nanamwitabe. Byabaye urwango, ndamwanga cyane, mbese numva ko ari umuntu w'umugome wabinkoreye. Ndavuga ati se ubundi ko wabinkoreye nkababara, ubundi niki nigeze numva? Ni ukuvuga ngo ku ishuri numva ibimwaro nagize, numva n'ahandi hose n'imbere y'ababyeyi ibimwaro n'isoni nari mfite, ariko usibye ko ababyeyi banjye batigeze babimenya, ntibigeze babisobanukirwa. Ariko nakubwiye ngo nibundi n'imbere y'ababyeyi numvaga afite isoni, nkavuga ati baba bamvumbuye, nkavuga ati banemagura bakanyica. Wenda ikintu nshima Imana nuko ibyo byose byabaye, wenda niyo sida nizo gutwara n'icyo kinyendaro si bibeho, ariko no kuvuga ngo nanjye nari mfite isoni n'ikimwaro ko ibyo bintu byabashije kubaho. Ni ukuvuga ngo ku ishuri sinigeze nitwara neza nk'undi munyeshuri, sinigeze nezerwa nk'undi munyeshuri mu gihe ibyo byose nari ntarabyakira, mu gihe ibyo byose byari bikindimo mu mutima wanjye n'ibyambayeho muri vakansi. Nabayeho nk'ingunge ariko ntanezerewe. Ariko nyuma yaho nza kwegera umunyeshuri twigana, aranganiriza arambwira ati iyo umuntu abikoze ubwa mbere niko bigenda. Ati nanjye terega niko byagenze. Ati maze amaraso yaravuye. Ati ngiye maze naranatatse n'abantu barahurura, ati uwo musore ndetse baranamufunga. Ati ariko nuko ntari mbizi nanjye gutaka simba naratatse. Ati nuko namufunguje nyuma, ariko ntago ariko byari kugenda. Ni ukuvuga ngo rero iyo umuntu abikoze ubwa mbere biba bigoranye cyane, wumva ari ikintu kiri kukwinjiramo kikubabaza, mbese kimeze nk'icyuma kiri gukebagura. Niyo waba ufite ububobere gute, niyo wumva wari wabishatse gute, ugeraho ukumva urimo urafite uburibwe, urimo urafite ububabare, urimo ukumva ari ibintu wakoraga wumva ubishaka, ariko ukumva burimo urabihirwa kubera yuko birimo bikubabaza. Ni ukuvuga ngo iyo umusore asunitse rimwe cyangwa agasunika kabiri urababara cyane. Ni ukuvuga ngo kugira ngo imboro yinjire mu gitsina cy'umukobwa utarigeze ukora imibonano biba bigoranye, ntipfa kwinjira. Ni hahandi nyine no kugenda igenda icinzira n'iki, niho kwa kugenda ubabara, ugira n'uburibwe, ukababara cyane, ukaribwa cyane, kubera ko uba wumva ibyo bintu ari n'ubwa mbere bikubayeho. Niho naho bajyaga bavuga ati abantu mbere barariraga bagataka bakaboroga, ariko nanjye naje gusanga ariko byangendekeye. Naje gusanga mbabara, naje gusanga ntaka nubwo nawe natakiraga ngo nabashe kunabara, kubera yuko nari nijyanye ahantu hanjye nyine, kandi ari njye wabyishyizemo. Byabaye yuko ari njye wirwanira urugamba, aba ari nanjye unarusoza. Narababaye cyane, ngeraho naho mva amaraso, kubera ko ntari nanabyemerewe ahari, mbihisha n'ababyeyi, mbihisha n'inshuti n'abavandimwe, kubera ko icyo kintu ntari nyemerewe kugikora kuko nari nagikoze bitemewe. Mbihisha n'inshuti n'abavandimwe kubera ko icyo kintu ntari nyemerewe kugikora kuko nari nagikoze bitemewe. Ni ukuvuga ngo n'ubundi iyo umuntu aswewe ubwa mbere arababara.